umunsi mwiza ijwi ryanjye ntabwo rinkundira ariko mwihangane Eminence Cardinal l'Episcopi nyakubahwa Ministri w'urubyiruko nyakubahwa Ombudsman w'u Rwanda nyakubahwa Guverineri w'Intara yacu y'Amajyepfo basaseredoti bihayimana namwe inshuti mwaje mubanze muramutse urubyiruko rubyiruko nabyumvise ko mwahamagariwe kuba aha mwahamagariwe kuba bahamye murakaza neza Kabgayi iyi forumu y'urubyiruko niba nibuka neza itangira kuba mu Rwanda yatangiriye Kabgayi ni inshuro ya kenshi iba ariko mu myaka ishize twagize ikibazo cya Covid irahagarara urubyiruko ruripfumbata Seriviyane wari usanzwe ayishinzwe kandi ayikunda asigaye ayikora wenyine abishoboye bakamusanga ariko yabaye intwari irongeye mutubabarire tuyitegura twari tukiri mu kavuyo ka Covid byabaye ngombwa uko dufata umubare mukeya urubyiruko igihumbi kugira ngo twongere gucana urumuri rwa forum rwatse rero nawe rero mbashimira ababigize mu ruhare bose ababiteguye abazabifata mu ijambo ababepiskopi byazindiye bakaza nkaba mbashyiriye neza ikabwayi mugira amahoro mu rubyiruko nkaba nshimira ku bundi buryo bwihariye Guverinoma y'u Rwanda ihagarariwe n'abatumaze kubereka mu kanya bakoze kuza abana abana turabasangiye icyo mubashakaho natwe nicyo dushaka murakaza neza hasigaye rero hasigaye rero urubyiruko komere turi kumwe nubwo navuga ariko ndumva kandi ndakumva